Ibyo tubiveho. Wowe iki? Njye ni kompiyuta. Imana neza neza rero bamfashe. Uzi ko boss na mabuja bakoze ibintu, ndimo ndabumva hejuru yo kunuma ibyo cya gipapuro nkakibona neza, mabuja. Ibi ndabirebye nsanga uyu muhungu yaragiye aterura umusazi, ntitwabimenye. Aho marinete niwe wakwirukanye? Uriya niwe wanyirukanye, ni diregiteri papa. Ko mbona akazi se? Ariko ntacyo. Ndakunoba ari iki? Ibi ni ibiki koko kandi? N'ubundi nturi umugabo, urutwa n'intuzi. Ndakuno. Gusya gusa. Wavuye mu nzira. Mugabo mbwa gusa. Genda. Genda. Ikigoryi ngaho noneho mangamanga, ntugende wanjye turajya. Man, iki gipeti kiraturaburiza. Nakusonje ngo nakwiba ibiryo. How fast do we have this? Man, nanjye sinjye. Uzi ko iri rindazi ririmo n'amata. Umva, ibyo bigira byose ngo arakwirukana. Njyewe umwana wanjye nibyariye mu ntanga iyo ari ku manywa, na nyoko ubwe nawe ati muzigabo wanjye urabasha, none we ngo arakwirukana sha, arambona. Umuryango w'ibigoryi. Umva nkubwire, madamazere cyangwa madame, sinzi icyo uri cyo kugeza ubu. Ngo iki? Ntuntukire umugabo, urumva wa mwana? Kuki ushaka kunkoresha penaliti? Ndakubaza, kuki ushaka kunkoresha penaliti wowe? Penaliti nke. Se penaliti ihuriye hehe ahubwo no kuba turi kumwe? Ntabwo rero ndi kubaza se, ariko reka Ese nkubaze akabazo penaliti? k'amatsiko, kankubaze kandi unsubize, kandi umbwire neza uca ku ruhande. Ntufite umugabo wowe? Ntufite umugabo? Reka tubanze tuyibe, ibindi turabivugana twamaze kuyiba. Jya patino sha. Ariko uzi ko umwana ampagaje anyweye no mu kabari asanga urwarwa rumazemo. Ngo ndi Ndavuze ngo fata utwawe upakire bene wanyu bagutwaze, wohohe uva aha ngaha. Désormais, nkuko nabikubwiye, please, ntabwo nkeneye umuntu nkundagira. Kuri kwiba boro za. Ngo ki? Kuri kuvogera iseta yacu. Gute se, muri mu gipangu cy'ubururu? Yego nyine, niyo kompiyuta twari twayiteye imibare. Mwayiteye imibare ryari? Isaa 9 zuzuye, njye nari namaze kuyirambagiza. Aho hari hashize amasaha 2 nyibonye, mfashe n'umwanzuro wo kuyiba. Genda manda tuma tubipfa. Ahubwo man, murebe inyuma yayo. Mwanagiye raronje iri inyuma yanyu. Ikigo cyose kikabimenya ko ntwite. Ubundi kubyara ni ibitangaza. Wese ntiwabyaye? Ubushyuhe se nagize ubwo nabukuye ko n'inda atari wowe? Nyereka kuri tuwarete. Reka nkubwize ukuri, ushatse wakwitonda ugatuza, ko nukomeza kugenda unkanga uvuga ngo mwanya kuri toilette, uraza gushiduka winereye. Mujye musuzugura abo mwashakaye cyangwa abo mutunze. Sawa rero, iyo kompiyuta urayizana cyangwa uhururize ko winjiye mu nzu y'abandi batabizi. Ha, wowe se ufite invitation cyangwa wowe wicaye ni iwanyu?